Yes, nongeye kuguha ikaze kuri YouTube channel. Muri iyi minsi abantu benshi bari kuvuga ngo Nyambo na Titi Brown barashwanye, ariko mu by'ukuri abantu abangaba ikintu bapfuye, mu bigaragara bapfuye amafaranga, nk'uko Regis na Micky nabo baherutse gushwana, ahanini bari gupfa amafaranga. Urabona ariya mavideo Nyambo yajyaga akorana na Titi Brown kuri iriya channel ya Titi Brown by'amaprank. Ariya mavideo rero bajyaga bayakora akarebwa cyane, naho Titi Brown we akavuga ngo kuba nabikoranye n'umukunzi wanjye, amafaranga ngomba kuyajyana njyenyine. Ariko Nyambo nibyo bintu byaje kumurakaza, by'umwihariko nk'umuntu nyine yabaga yafashije agatuma abantu amavideo yarebwa mu 400,000, 500,000, ariko Titi Brown akanga kumuhereza ku mafaranga. Nibwo uyu nguyu Nyambo yaje kuvuga ngo ni gute ngewe mfasha umuntu gukora amavideo akiharira amafaranga wenyine? Ese ubundi uyu musore akunda amafaranga ku buryo bungana gutya, ku buryo yumva ko nimba twakoranye ikintu ngo ni uko dukundana, amafaranga tutagomba kuyagabura? Ibi ngibi nibyo bintu byarakaje Nyambo, bituma ahitamo kwishakira undi ngo mu besto, kandi nawe bakaba bagiye kuzajya bakorana ibintu by'amaprank. Ikindi ahanini cyane bapfuye, uyu nguyu Titi Brown yari amaze iminsi akeka ko Nyambo amuca inyuma, kandi koko ni niko byanagenze. Uyu nguyu Titi Brown byaje kurangira amenye ko Nyambo ajya amuca inyuma, afite undi musore bajya bakundana bamaze igihe bavugana, akaba aribyo bindi bintu ahanini bapfuye. Amakosa rero Nyambo yakoze muri uru rukundo ni menshi, dore ko ashwanye na Titi Brown yari yaramaze kumwereka umuryango, avuga ko ariwe mukunzi afite muri famille yose yo kwa Nyambo, bari baramaze kumwakira nk'aho ariwe musore uzabatwarira umukobwa. None bikaba birangiye Nyambo akoze amakosa mu rukundo rwabo, uyu Titi Brown agahitamo kumwihorera, dore ko buriya abastar bakundana abantu badahari, ariko bashwana ibintu byabo bikuzura ukarubanda. Aba ngaba bombi rero ahanini cyane Nyambo yavuze ko ikintu bapfuye ari uko uyu Titi Brown yakoreraga amafaranga menshi kuri YouTube, yamara kuyakorera ntaherezeho Nyambo, akayamwima avuga ngo ni ibyanjye kandi ni n'ibyawe. Ariko ibyo Titi Brown yavugaga ni nta nibyo, kuko Titi Brown avuga ko uyu mwaka utari gushira ubundi adatwaye cyangwa se adakoze ubukwe n'uyu Miss Nyambo, ariko akavuga ko yari amaze iminsi akeka ko uyu Nyambo amuca inyuma. Ikindi kintu gitangaje ni uko uyu Nyambo urukundo rwe rwa mbere, kuko yabyitangarije igihe yari agiye kujya muri sinema, umusore bakundanaga yamufashe ari kumuca inyuma n'inshuti yiwe y'umukobwa, arangije arababwira ngo muzapfe urwo ngurwo. None nawe ahubwo kugira ngo asigasire urukundo yari afite muri ino minsi, ahisemo nawe guca inyuma Titi Brown. Niba mwararebye utuvideo yagiye akora tugiye dutandukanye, tugenda tugaragaza uyu nguyu Nyambo ari kumwe n'undi mu besto, ari kuvuga ngo yamaze kubona undi mu besto, ibyiwe na Titi Brown byarangiye rwose, ubona nta n'icyo binamutwaye, wagira ngo nta nubwo bigeze banakundana, cyangwa se nimba baranakundanye uyu nguyu Nyambo ntabwo yakundaga Titi Brown. Nibyo umuntu ahora avuga buriya, abantu bakagira ngo ni imikino. Umukobwa iyo abonye amafaranga, ntabwo amafaranga amuhindura gusa, ahubwo iyo umukobwa abonye amafaranga amera nk'umuntu unabaye n'umusazi rwose. Urebye nk'ibintu Nyambo aba ari gukora, ibintu aba ari kuvuga, ntabwo wamenya ko ari uriya mukobwa tubona mu mafilime yirirwa agira abantu inama ibiki. Niba ari rya jambo bavuga ngo reba, umva ibyo mvuga ariko nturebe ibyo nkora, aba ari kugenderaho rwose, ukabona nta rugero rubirimo aba ari guhereza urubyiruko rumukurikira. Ibi ngibi rero ni ibintu byatunguranye cyane kumva ko Nyambo na Titi bashwanye, kandi ubundi aribo bantu ba mbere bari bafite urukundo baryoheje. Baravuga ngo Regis na Micky bararyoheje, bariya ntabwo baryoheje, kuko uburyo abangabo basohokaga, uburyo bahoranaga, amafoto bifotozanyaga, mbega bigaragara ko ari ibintu byamaze kurangira, ko bamaze kwemeza ko umwe agomba kuba umugore n'undi akaba umugabo. Reka tugushimire ko twabonye muri kino kiganiro, ngusaba gukora subscribe kuri YouTube channel kugira ujye ubona ibindi biganiro.